Uracyashobora? Njyewe? Uracyakama? Kuyakama, ubu nsigaye nkama. Eh? Narangiza nk'imvura nkayigusha. Imvuga nyinshi. Imvura noneho uru Rwanda, yababa iki gihugu kirimo abakobwa za nyashi, ukabona umukobwa ugasanga kahagaze gutya, karahagaze, ugasanga akanyika, noneho wareba umubiri wose ukabona n'inzobe, wajya umureba ukumva ubwenge buragiye burundu. Ahubwo se ntabwo mujya muhura mu Njyewe kazi? Ndi mu ngando barambwiraga ngo uhari utwana niho twiza, ngo ariko noneho ku giciro ngo ni ukwezi kose. Sha, reka Ngo nkubwire. turakosha. Oya, none se ubwo byagutera ikibazo? Reba njye nta kazi ngira, mbasha kutwipevera nkatugura, ntacyo mu mushahara. Yego. Tugenda kugura ako. Tugende aho duhenze turi bari bunyereka. Aho duhenze turi. Ushaka kujya kureba utwo Uduhenze. Ushaka kugura kuri gahunda? Iyi. N'uyu munsi imihanda yagenze gutera, mbona abakiriya ntazi aho bagiye. Ntitubibona abakiriya cyangwa ndasa nabi, mbona nta kibazo ra. Hasi urasa n'uko umuntu yaje yafuze, noneho imihanda yanyereye ndagasha. Rero noneho menya n'uri buze n'aba bandi najyaga niryaho bose ndi bubemere kabisa. Ko ndabona ntazi. Nawe wikabye se, wafata ayo ubonye yose? N'uwarya imbwa yarya inzungu. Oya rero, ntabwo nafata ayo mbonye, ndategereza. Hari icyo ushinzwe se? Barakukijije. Reba, reba, wabonye? Ni agasine. Hamwe n'isine, ahandi ni ukwira. Ni ukuvuga ngo reka nkubwire, wowe urishyira wizane. Mu ngano, kuva ndava mu ngano ntabwo nabiherukaga. Ariko kuva mu ngano. Dore rero ngabo. Isa nangahe? Abataka. Ubu nangahe? Barize, barize. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Yego, si muri koma mwajya gufasha umuntu kuri serivisi kuri angahe ga? Nimba ufitemo 200 turagenda nabi. Niko ntabwo bahenda. Ntabwo bahenda. Ibiceri 200. Wumvise nabi, wumvise nabi. Bavuze ngo ni desa, ugira ngo ni ibiceri desa. Si ibiceri 200. 200,000. 200,000 akoze ko mpembwa 90,000. Uhembwa 90,000? Ku kwezi. Baradukaturira. Njye kugura ibintu bya 200 by'iminota 50. Ibyishimo birahenda, nta n'ahantu wajya muri boucherie ibintu bacuruza ngo bisange muri boucherie. Nese umuntu ucira 200 urumva akatura akageza kuri angahe? Wamukatuje ukumva se? None se murakatura? Okay. Murumva ngo mwaduha nkangahe se? Reka ngende. Anje turire basi. Unazanye umuveni umuco mu mutwe. Hakuzi ko usuzugura. Erega turi kugurira. Bose wanjye, uzi ko n'amavuta twisiga ataguze ayo mafaranga uri kuvuga? N'amavuta ngo bisiga. None se amavuta mwisiga? Twisiga gasa na magana Oya, atanu. Nta kibazo, twisiga se na 500. Ahubwo amavuta mwisiga, ko mugura amavuta mukayisiga igihe kirekire, hari ubwo ari twe bakiriya gusa mubona kugeza igihe amavuta mwagura azarangira. Muzanye n'itanu. Neza, ariko barahenze nawe. Nuko bahenze 200 yose. 20,000 urabyanze koko Ese urabona ukuntu dusa? Urabona turaba n'ibyo 20,000 urabona biguze umwenda umuntu yambaye? Reka mumenye namwe ko ibintu mucuruza. Mwabagabo mwawe murasuzugura mugakabya. Si ibintu ku isoko byahenze, n'ibiribwa Tuba tuzi ngo byahenze. tubonye abakiriya kombi ni imbobo zigendera. Abantu b'abayobozi. Ariko abantu b'abayobozi, ngaho ngaho mudukature. Nimukature. Ni Muve mu iby'itanu gitanu. Twari babwiye. 150,000. Nimba mwumva murimo neza ubwo mu Reka nkwereke. Dufata ko 150,000 Kubera yose mwana. Twasheze, reka 15, 15. Twongeraho gitanu, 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 gitarani. Gitarani. Wa babiri, Igitarani. gitarani. Aho ngaho nayo ngaho. Murimo muradusuzugura pe, ku rwego rw'uko muri kudusuzugura. Icyo wongeraho cyane. Ngiye ikintu cya nyuma ngiye kongeraho rero, mbabwire mwa bakobwa mwe. Natwe twababonye turabishimira rwose pe, muri beza, udusine n'abirabura bose. Sha, rwose nta kibazo pe. Ahangaha si neza, dore aya mbere n'aya nyuma, si tuyajya munsi nitunayajya hejuru, n'ayo ngayo ni 242,000, umwe veni n'undi veni. Ayo mafaranga nimutayemera mutubwiye twicomoke. Twabwiwe nuko duhagaze uku twabwiwe nuko duhagaze gutyo, uku ndeba ukuntu ndeje njye njyenyine, ubu mpagaze 50,000 ntashyizeho amafaranga nishyura inzu. 50,000 ma tuguye mu Ubu isi. nambaye 50,000. Mwese iyi ni Ibyo wambaye. zahabu. Ariko riba Ari amavuta nisiga, ari imyenda nambaye, ari buri kimwe cyose gihagaze 30,000 udashyizeho inzu twishyura. Ariko muribuka ko ibintu mucuruza nta EBM mugira. Ntabwo Nta fagitire baka, njye nta fagitire. Nta fagitire twaka, twebwe ni ugucakurisha umwacomokano udacomoka, nta nubwo Mumenye ko tukimura. mukennye mwana nimugenda. Ntabwo tukimura, turagisiga. 40 Haraza na n'abandi mwayanze. Twayanze. Twigendere. Haraza abandi. Twigendere. Bosi wanjye, nta muntu urya inyama akennye. Ukwimya ibishyimbo n'ubundi abakurenza Abakurinze imisozi. imisozi nimujyane. Twagiye, man. Mujyane, nuko nimujyane. Wazajyaga zihagarara ko ndanaziharira aho nzibonera hose, ariko ndaziga mpaka umunsi wose. Aya maranka bampaye, bambwiye ngo noneho ndazo nzirukane mu mujyi wa Kigali. Ushize nagiye kuzigura zirampenda na mugenzi wanjye, ariko nanjye ntabwo nzigirira impuhwe. Kankomeze ndebe mu makaritsiye ahubwo. None se niko? None se? Yego, nose ni wowe? Inshuti yanjye ariko si umwirukanyishwa ngira. Ni wowe. Niko, ni wowe. None se urwaye uramukase? Nabonye ibintu aha. None se ni wowe twawe cya gihe? Ni Emi? Sinakubwira ko ngiye gukora amaraka? Reka nuze noneho. Nese umeze ute? Hari ni kwa kundi nuhinzura kenda, ariko nawe urakenye neza. Twahuriye hariya mbona ibi bintu None se ibi bintu byaje ryahe? Byari bitarajya. Siga afite inyenyeri zikumurikira. Aha, aha. Nijoro ngira gutya nyine, urabyumva, nijoro ntabwo ngomba itoroshi. Nuko rero ubwo mba ndaje, nari ndibona yigendera bisanzwe. Genda. Mba ndakubonye, yabaye nka data, maze ndebye mba mbonye inyenyeri zikumurikira aho ngaho, mpita mfunyamo ndagenda. Noneho ngusise rero mbonye wiruka, njye ndimo ndashaka indaya. Bampaye itegeko ryo kwirukankana indaya muri uyu mujyi wa Kigali. N'ibintu zadukoresha cyagiye tuziha 40 zacu zizana. Ndakubwiye ngo bakina iryo tegeko nabyiniye ku rukoma. Reka nkubwire, nanjye ndishimye, uzirukankana uzica muri Kigali. Ahubwo mfasha unyibutse amasantere. Ni ukuvuga ngo cya gihe twarakase, urabona aha ngaha ugeze? Yego. Ni imbere gatoya. Urabona njye ntabwo twajyana, Yego. zitazanyiterera ibyuma zikanyica, uramenyeshwa. Oya, nta kibazo, Urahita abasivili umanuka bagira gake. ubwoba. Uramanuka gakeya pembeni. Mpita nkata gutya? Pembeni gutyo ugikata. Yego. Umanuka hano. Yego. Urahita uzibona. Ndazica. Niho zitegera, ntabwo zijya Ndazica. zihasiba. Ubu noneho ntabwo nazibura, ndakomeye. Ibi bintu sha, ibintu wajya Nta n'amagambo abiri ugomba kuvugana nazo, ni igiti cyonyine Genda nicyo ubanze tuvuga. uzice burundu, numara kuzica uraza, ariko nyine Kandi ubwo uracyazigura. Njyewe ntamfunga, ndarengana utamfunga. Nazagufatana nazo se? Wamereza ko nabonye nta n'imuhe mu gihe. Nta muhe, ibi tuba twarasinye amasezerano y'uko impuhwe tugomba Ubwo nawe nzicitseho. Ntari. Ntabwo nzongera kuzigura. Nzigufatiraho se ko nta muhwe? Nta kibazo, we genda uzirebe. Ubu ngubu ngezo Akira mfasha. nagura kamwe kanyuma uyu munsi mpite nsoza. Mfasha. Sawa sawa. Akanyuma? Akanyuma uyu Ubwo munsi se ndakagura. ninkagufatiraho? Ubwo nyine iraba iminsi 40. 40. Sawa, ngaho caho. Sawa rero, kwa kundi. Nta kibazo, reka nanjye. Ariko amaso ndabona atarara. Nzi hehe? Nigeze gukumyaho na mugenzi wanjye dushaka gusaigira umubiri, umubiri we watunaniye watugoye. Oya, kariya akazi ntabwo nyigakora. Wakavuyemo? Nakavuyemo. Urabishobora? Nakuyemo ayanjye nyine mpita mbireka. Wavuyemo zitaraba 100 ngo uhita usara rwose iyo zabaye 100. Noneho nanjye urabona banzamuye mu maraka barayansize. Sasa ubu bakanyanzanye oda, bampaye oda iturutse ibukuru ahantu hari inda hose ngo nyikubite ku buryo n'undi munsi. Yanjye nari nje gutegereza umusaza wanjye. Yewe, utegereje umusaza wawe? Sha, bampaye, hari application baduhaye ya GPS aho iyi nda yose, inda ziracyariho. Noneho iziriho zisigaye zigana ku ngufu. Mwana we, iriya we nimufata ndamunyuza no mu rusoro. Mbunda ndabona yahensiga, ariko ndahita mwica. None karenge ubonye karenga muri izi nigafata ndabi. Kwirukanka habaye. Ego, hariya wa mupolisi ari kuduhiga, imihanda yanyereye none umva birakomeye. Oya se. Ndarishyiramo, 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 mpagarara. Ese mwese mwese tuzabonana? Tubabarire. Tubabare, ntabwo tuzongera, ni ukuri ntabwo tuzagaruka. Uri ukuntu wamunze hasi, urabyibuka? Ntabwo tuzagaruka. Tubabarire. Ikibazo ni uko umuntu yabarira mu gitondo mukagaruka. Oya, ntabwo tuzagaruka. Ntabwo tuzagaruka. Murabona imyenda nambaye? Yego. Aya ni amapeti banyongeye. Turabibona. Ubu rero nabahaye isomo, n'ubutaha mwagaruka, ariko nimbasigira isomo ntabwo muzagaruka. Oya, ntabwo tuzagaruka, ntabwo tuzagaruka. Ntabwo ari byo gusa, buri muntu inkoni 10. Oya. 10. Oya, ni inkoni 10. Koko watubabariye. Ni inkoni 10, ubwo ni inkoni 20 mwembi. Oya. Mutege, ninde ubanza? Ni wowe none. Ninde ubanza? Fande, wagize impuhwe. Nta mu nkoni 10 ku 10. Basi. N'undi munsi tutazongera guhura. Tugabanyirize ibihano koko. 5. Ebyiri, nanjye ebyiri. Oya, 10 10. Tugabanyiriza, fande. Basi 5, 5 ntacyo, 5 ntacyo. Nimuninze kandi nimuninze mudatuma nzongera. 5 5. Ninde ubanza? Ninde ubanza? Va mu nzira, va mu nzira, amaso atagutarukira. Va mu nzira, ama tega neza. Uretse gato, ndakubita intoki. Gira neza, gira neza, gira neza. Ebyiri, harabura 3. Harabura 2. Tambuka nawe, hagarara, amaso atagutarukira. Jya jya, ubona 5 ni nkeya, ndakeka. Hina amaboko, hina amaboko, mutayavuga. Hina amaboko, amaboko imbere. Utari guhina amaboko wajya nyavuna. Tega, hagarara neza mu murongo, nkukubita. Habura 4. Ibyo bintu byanyu mwigize si cyo. Abari ngo harabura 3. Ibintu byanyu mwigize mu muhanda, amafaranga mwese. Buretse, harabura 2. Zarangiye. Harabura 2. Zarangiye. Buretse, hino intoki, hino intoki. Harabura 1. Mwumve mbabwire rero, ubwo mbashyiramo imiyaga. Abakuru bari banegetse ko mbazana mbashyizemo amapingu, mbashyiramo imiyaga, ariko uwo tuzongera guhura, uwo tuzongera guhura. Ntabwo tuzagaruka. Ntabwo muzagaruka imihanda. Ntabwo tuzagaruka. Sawa, mugende amahoro, ariko uwo tuzongera guhura, akira, ndabona abana babagenda genda bagushyire utuzi bagukande. Uwo tuzongera guhura, ariko shaka uwo tuzongera guhura, tuzongera kubabona mu mihanda, shaka guca indaya muri uyu mujyi.